kurwanya igihombo cya nyuma y'isarura guhunika mu mifuka. Imifuka y'ibinyampeke igomba guhunikwa hejuru y'udutanda kure y'ubukonje kandi kugira ngo umwuka ubashe kugendagenda munsi y'imifuka ipakiye ihunitswemo. Utu dutanda dushobora kuba dukozwe mu mbaho, amatafari. Ni ngombwa cyane kwita ku buryo imifuka y'ibinyampeke iteye n'uko igerekeranyije mu guhunika. Imifuka igomba kuba igiye irambitse mu buryo igenda ifungana umwe ku wundi, ku buryo ikirundo cyose kiba gishikamye kandi gitekanye. Uburyo bwo gukoresha bwahinduka uramutse wifashishije udutanda twihariye kuri buri muntu cyangwa udutanda tureture kurusha nk'uko bigaragara mu mashusho. Iyo hakoreshejwe udutanda twihariye, ni byiza kutarenza 8 y'imifuka mu burebure. Ku dutanda tureture kurushaho, uburebure bw'imirongo y'imifuka igerekeranyije bushobora kwiyongera iyo kuri buri murongo imifuka igomeje kugenda ifungana. Zirikana gusiga umwanya uhagije hagati y'aho imifuka irunze n'inkuta zerekera hanze. Umwanya uhagije ugomba no kuba kandi hagati y'ibirundo by'imifuka kugira ngo kuyigeraho byorohe. Bigomba kuba byubatse ku buryo byoroshye kubikurikirana, ukamenya uburyo imifuka y'ibinyampeke yose ibitswemo. Ibi biragoye mu gihe ibirundo ari birebire cyane kandi bicucitse. Niba nta bibazo bihari nk'imbeba, udukoko dutera umusaruro cyangwa indwara, uruhumbu, igenzura rikomeza kandi rihoraho rizatuma dufata ingamba zihuse nyuma y'uko ikibazo kigaragaye. Mu gihe cy'ubukonje bukabije ndetse no mu bushyuhe bwinshi, bisaba gukoresha uburyo bwo guhinduranya imifuka kugira ngo hajyemo umwuka. Iyo ibibazo bimenyekanye hakiri kare, bifasha gufata ingamba za nyazo bikimara kumenyekana.